turabashimiye nanone turi muri bya biganiro byacu ku isanamitima. Uyu munsi tugeze ku isomo rya gatandatu, isomo rivuga kumenya Imana nk'umubyeyi udukunda, kumenya Imana nk'umubyeyi udukunda. Dukurikije amasomo uko yagiye akurikirana, iri ni isomo ubona agace kamwe kari muri fondasiyo ya yanzu, ariko nanone akandi gace riratwinjiza mu urukuta rwitwa gukira ibikomere. Ni isomo ridufasha cyane cyane kureba uburyo butwegereza Imana no gukuraho inzitizi zose zishobora kuba ziri muri bwa buryo twabonaga Imana, ariko zishingira cyane ku buzima bwo mu muryango. Reka dusenge. Imana, turagushimiye kuko bamwe bagize ababyeyi babakunda kandi babitaho, abandi ntabo bagize, hari n'abagize ababyeyi gito kandi uko babayeho mu muryango bifite ingaruka zikomeye cyane ku buryo babona Imana. Turasenga rero kugira ngo iyi nzitizi cyangwa uku guhindana kw'ishusho y'Imana biterwa n'ibyo twabonye mu muryango, Mana, bikosorwa n'iyi nyigisho, cyane cyane binyuze ku gukora kwawe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Muri abantu benshi, iyo tutangiye kureba, hari igihe ubaza nk'abantu ukababaza uburyo babana n'Imana. Uzasanga kenshi bakubwira ngo Imana ni umwami ukomeye cyane kandi y'igitinyiro, iteye ubwoba, Imana yera ikiranuka. Noneho undi nawe ari nabo n'igihe numva avuga ngo Imana si so wanyu, ngo yakumenagura. Ukumva uko abantu bavuga n'uburyo abantu basenga. Usanga iyo umuntu agiye gusenga, niba yari yifashe ko yiboneye, ahindura position, ukabona ariyoroheje, ukabona ameze nk'ufite ubwoba, ari n'amagambo akarishye cyane, Imana igikatu, igiti cy'inganzamarumbo, ukabona ni ibintu bisiri bikomeye biteye ubwoba. Ibyo rero bikwereka uburyo abantu babona Imana, ariko kenshi ntabwo baba babizi ko ikintu kinini kibitera. Wenda harimo n'ibindi inyigisho abantu babahabwa mu rusengero, akenshi zikunda kuvuga ku Mana y'inkazi, ariko ntabwo zerekana Imana idukunda, itugirira neza, itugirira ubuntu. Ntabwo ibintu bakunda kubitindaho. Hari n'igihe ibibazo twahuye nabyo mu buzima, nk'uko twabibonye mu isomo rya gatanu, nabyo bishobora gutuma tugira ishusho itari balanced, ishusho ihingamye mu ruhande rumwe y'Imana. Ariko cyane cyane ubuzima bwo mu muryango buduha ishusho, butwigisha Imana uburyo tutatekerezaga. Rero iyo turi kureba umuryango, dutangira kwibaza uburere cyangwa se uburyo ababyeyi babanye n'abana. Muri ibyo tubona ibintu bigeze kuri bitatu. Ubwa mbere ni ibi bintu bifatika by'umubiri. Ibyo turabibona iyo umubyeyi akaburira umwana, akamuhahira, yewe nubwo byaba bike ariko akabona bakoze uko bashoboye, umwana akarya agahaga, hari igihe bituma umuntu azamuka neza, kandi nabyo ni ingenzi. Ariko ibyo turi kwibandaho cyane cyane ni ibyo mu mutima. Ibyo bitatu rero ni ibi ngibi. Icya mbere ni uburyo duhabwa umutekano cyangwa amahoro bivuye mu mibereho yo mu muryango. Ubwa kabiri turaza kureba uburyo duhabwa agaciro cyangwa se duteshwa agaciro turi mu muryango. Ubwa gatatu turaza kuvuga ku rukundo duhabwa mu muryango n'ingaruka bidufiteho mu buryo tubana n'Imana. Umutekano ni ikintu gikomeye cyane umuntu ashobora kumva akiri mu nda ya nyina. Ashobora kumva ko iyi si agiye kuvukamo ari isi iri safe, ari ahantu ashobora kuba. Tubibona cyane cyane mu nkuru za Mariya na Elizabeth, igihe bahuraga ngo umwana uri mu nda asimbagurika. Bigaragara ngo iyo umwana nubwo yaba twiswe, iyo nyina ari mu mutekano mukeya, amakuru agera ku mwana, ntashobora kumenya ngo ni ibiki bibaye, ariko akavuka n'icyoba, akumva ko agiye mu kaga. Nanone iyo umwana akuriye mu muryango w'induru, amahane, impfu za hato na hato, amagambo amubwira ngo n'ubundi twebwe aho turi abantu bose baratwanga, bazatwica, turi bazirira iki, banyangandora, ibintu by'amazina yameze gutyo ateye ubwoba, bituma rero umwana akurira mu mutekano mukeya kandi bikazagira ingaruka. Niyo mpamvu Imana kenshi muri Bibiliya igaruka kuri aya magambo atubwira ngo ni Imana y'inyamahoro. Jehova Shalom ni Imana y'amahoro. Nanone
ni umwami w'amahoro. Yesu ni umwami w'amahoro, the prince of peace. Nanone hari amagambo menshi Zaburi ya 91 ku bantu bafite umwanya muze kuyisoma. Harimo amagambo aduhumuriza avuga ngo nituba mu bwisho bw'isumba byose Imana izadutwikira, tuzamera nk'abantu bahishwe n'Imana. Uwo mutekano wacu nuwo. Muri Yesaya 41:10 haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Imana ivuga buri mwanya ngo ntugire ubwoba kuko arigiye abantu bakuze mu mahoro makeya. Agaciro nako, hari igihe umwana akura mu muryango abwirwa ko ari uw'agaciro, ntabwo abibwirwa gusa, arabigaragarizwa. Iyo ubona umwana ahawe uburenganzira mu rugo, abantu bakamwubahiriza, bakagerageza kumukurikirana as an individual, niwe ku giti cye, ntabwo bamugereranya n'abandi. Ibiri specific kuri ibye byihariye bigahabwa agaciro, niba azi gushushanya bikubahirizwa, niba ibyo ashoboye agashimirwa ibyo, agasangira n'abandi, abashyitsi baba bahari nawe bakamushyira hamwe n'abandi. Ibyo rero bituma umwana akura yiyumva ko afite agaciro. Ariko nanone usanga imiryango myinshi ibyo batabyitayeho, umwana ni bakinwe, ugasanga abashyitsi baza ngo jya hanze we ntabwo uri umuntu. Uko rero umuntu yigenda yigizwayo abwirwa amagambo, ari nanone n'abatura amagambo, umubyeyi akabwira umwana we ngo uri icyo ntazi nta n'icyo uzimarira. Ni ukuvuga ngo haye inzira imubwira ngo uri kugenda ariko uri kujya mu gihuru, uri kujya ahantu hadasobanutse nta n'icyo uzageraho. Ibyo rero bigenda bigabanya umuntu, bikamwica mo ikintu cyitwa confidence. Nanone Imana ni Imana itugarura mu gaciro. Niyo mpamvu amagambo ari mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 18 ugeza kuri 19 haratubwira ngo Imana ntabwo yaducunguje ifeza cyangwa izahabu, ahubwo yaducunguje iby'igiciro, ari amaraso y'umwana w'Imana. Ntabwo ari zahabu, ni amaraso ya Kristo, niko gaciro kacu. Nanone Yesu atwita inshuti, ntabwo turi abagaragu. Mu usenga ukumva aravuga ngo twebwe turi iminyorogoto, turi inshishi, turutubwa. Oya, ntabwo ibyo ngibyo ari uguca bugufi, ahubwo ni ukwiburamo icyizere biterwa n'uko umuntu yateshejwe agaciro igihe kinini. Turabe igiciro rero, niyo magambo atwibutsa tubwibuke ko imbere y'Imana dufite agaciro gakomeye cyane. Urukundo rero, hari uburyo butandukanye bugaragaza urukundo. Ababyeyi benshi bakunda kuvuga ngo kugaragaza urukundo cyane urwereka umwana ngo ari igihe bimwangiza. Ibyo bita ngo gutetesha, ugasanga umuntu ari kubwira umwana ngo sheri, muhamagara muri twa tuzina ngo keza, ngo reka. Ababyeyi benshi bavuga ko ibyo byangiza umwana, ariko nk'uko tuza kubibona Imana yo ntitinyishwa no kutugaragariza urukundo mu buryo bwose. Rero bya bintu bigaragaza urukundo rimwe ni mu magambo, ni affectionate words, amagambo agaragaza ko umuntu umukunze kandi kumwitayeho. Hari ikindi, kubana n'umuntu ukamumaraho umwanya. Ababyeyi benshi banatubwira, igihe niyize kuba muri semina imwe, numva ababyeyi bavuga ngo ubu nta mwanya dufite w'abana, ibyo bintu muri kuvuga ntibishoboka kuko tuba turi mu kazi. Noneho umuntu aza kuba kuki mwababyaye, umuntu udafite uyu mwanya mwabaretse se mukabihorera. Ariko kumva kumarana umwanya bimuha ubutumwa bavuga ko akunzwe kandi ko yitaweho. Nanone touch, yitushe, iri affectionate, igaragaza urukundo. Hari abantu ubona yarinze akura umubyeyi bataramukoraho, kandi batugaragariza ko yitushe n'umwana wavutse ari premature, wa wundi wavutse imburagihe. Hari igihe babwira umubyeyi ngo nazamukoreho, kuko tushe ni communication y'urukundo. Ariko ugasanga ibyo umubyeyi ntayikoza, wenda umwana ari muto yajyaga amuterura yarenga ati nuko akaba itanamuhobera, akaba atanamukoraho. Ibyo rero bikaba ari amakuru amubwira ngo ntukunzwe. Ariko ari n'ibindi byinshi bishobora gutuma umuntu nk'amakado, kwitabira za anniversaire, ibintu byo iyo wagiye mu manota y'umwana, ibintu bya graduation, mbese nawe ukabibamo, bigaragaza urukundo cyane. Imana rero yo ikaba ari indashyikirwa mu kwerekana urukundo, kandi urukundo rwayo iritwereka mu buryo bwose. Hano muri aya magambo ari muri Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 3 haravuga ngo kuko Imana ngo ko nagukunze urukundo ruhoraho, ibyo byatumye ngukuruzi neza nkakwiyegereza. Hari amagambo amwe aho Imana ivuga ngo muri trésor, muri abigiciro, muri
muri mboni y'ijisho ryanjye, n'amagambo ubundi bijya kumera nk'imitoma, n'amagambo ubwira umuntu ugiye kumurya umutima. Ariko aya magambo Imana yavuga ku bantu bayo ku buryo bweruye. Ibi rero ni bigaragaza ko mu mugambi w'Imana, muri gahunda y'Imana, nuko twagomba guhabwa ibyo mu mutima tukuzura neza. Ariko kubera impamvu ababyeyi bamwe ntabyo bamenye, abandi ntabyo bahawe nabo, abandi ntibari bahari, abandi bakuze ari imfubyi, ibyo rero iyo byabuze umuntu ajya mu kaga gakomeye cyane. Iyo umuntu yabuze umutekano, agira umutekano muke kandi akawubuza n'abandi. Abantu ubona bise dushobora gutuza, ukagira kandi yarakijijwe n'umukozi w'Imana, ariko ukabona nta tuza afite. Ashobora kuba umuntu w'ubwoba buri gihe, ariko akaba yanabuza n'abandi umutekano, akababuza amahoro. Nanone wabuze agaciro ari igihe yisuzugura cyane cyangwa akakabya, ukabona yishyize hejuru, arihanitse cyane. Wabuze urukundo ari igihe rusabiriza, ukabona ntabwo bankunda, mwankunze, ukabona ni nk'umuntu w'umumandiyan uvuga uti nanjye rwose, ku buryo cyane cyane no mu rugo, niba ari umugabo niba ari umugore, ukabona buri gihe cyose ahora abwira umugabo we ngo ntabwo nkunda, ngewe ndabizi, ni ukumbeshya. Kandi umugabo yakoze uko ashoboye, cyangwa se niba ari umugabo umeze gutyo, ni mandiyan. Cyangwa se niyo yaba afite urukundo akananirwa kurugaragaza, bikaba ikibazo gikomeye, kuko niba wundi ushaka kwerekana urukundo ariko akabura aho bicisha. Rero tugira ngo tukongere twibukiranye dusoza, nuko gahunda y'Imana, Imana ishaka ko tuyibona mu ishusho yayo. Kuko mu gihe tugifite iyo shusho ihengamye, dutangira kubona Imana tukayibona mu ishusho ya ba data. Dukwiye gukuraho ba babyeyi batureze, ntabwo ari ukubirukana amateka y'icyo badusizemo. Niba bitujyana hasi, niba bituma tureba Imana tukayibona nkabo. Ndabaha urugero, ngewe data wamubwiraga ikintu akakwihorera, ubwo rero bituma noneho ducika intege, ukajya ubwira mama batubwiye, ugende umubwire. Nanone igisubizo cye cyazaga utazi niba kizaza cyangwa kitazaza. Nanone bituma maze gukizwa, hari igihe nasengaga navuga nti Imana unkorere iki, ariko nkumva nyine Imana, nakumva umuntu avuga ngo Imana ikora igihe ishakiye, abandi yani nka data, nkumva mbese no kutigiye njya kuyisaba ntazi n'ibizasubiza, numva birandakaje. Umuntu avuze ngo ikora igihe ishakiye, n'abandi ibi ndabizi na data niko yarameze. Ibyo rero kugira ngo bizajye kunshyiramo ngo numve ko Imana itandukanye n'umubyeyi wanjye, nuko nagize muri aya mahugurwa, biramfasha cyane. Ibikomere byo mu muryango byose nagize, maze kubikira, maze kubiruhuka, nibi byamfashije. Byangaruyemo ikintu cyo kumva nigiriye icyizere, ko numvaga nanjye nisuzuguye, bituma nanjye niga kubana n'abandi. Nari maze gushaka, ariko kugaragaza urukundo, nugaragariza umugore wanjye, nkumva birananiye. Bagane turabarokore rero, nyine barabizi ko twasezeranye, nkumva ntabwo bisohokamo, kuko aho twakuriye ni muri discipline, ni tough. None ibintu byo guteta n'ikitwe n'inkoni, abantu bakoze gutyo. Rero maze kubyara n'abana, niko nafashe inkoni bakiri bato, murajya ku murongo ye murabeshya, kugira ngo zamenye kwicara, ngo numve umwana yambwira ngo dukine iki. Rero ibyo naje kubyiga nyuma, maze kujya muri aya mahugurwa y'isanamitima, niho nasengewe. Rero uyu mwanya turagira ngo tuguhe amahirwe yo gusenga Imana, kugira ngo Imana ikomore, igukize. Kuko Imana igukize ibikomere waboneye mu muryango, bizatuma noneho n'ishusho wari ufite ku Mana ihinduka. Amagambo y'isezerano ari mu Bakorinto ba kabiri igice cya 6 umurongo wa 18, aravuga ngo nanjye nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, niko Uwiteka avuga. Reka dufate umwanya dusenge, ariko tukurarikira kwibuka, gutekereza ubuzima wagiriye mu muryango. Ese agaciro, ese amahoro, ese urukundo waba warabihawe? Niba utarabihawe, ni iyihe shusho biguha ku Mana? Ni iyihe mibanire bifite ku Mana, yewe no ku bandi bantu ukubanye nabo? Turagira ngo tugusengere kugira ngo Imana ibanze ikomore ibyo bikomere byose waboneye mu muryango, kugira ngo iyo shusho yongere ihumanuke, utangire kubona Imana nk'inshuti, nk'umubyeyi wakwisanzuraho, nk'uwazaho ugateta nawe ukumva ibyo bintu birashobotse. Reka dusenge. Mana, turagushimiye ko uri umubyeyi uruta ababyeyi bose. Birashoboka ko turi kumwe n'abantu bakubitikiye mu miryango yabo, yewe yaba ari umuryango w'abapagani basinda, basambana, bagenda bakaza barwana, yaba ari no mu ngo z'abarokore birirwa ku rusengero bagenda baririmba, bajya mu masengesho no mu butumwa, batitaye ku bana babo.
aho umuntu yashyira hose turasenga kugira ngo aba bana bafite iyi vide y'agaciro, vide y'amahoro, vide y'urukundo, bana buzuze mu mitima, bo muri ibi bikomere, ubuzurize muri iyo vide yose, kandi ubashoboze kubona Imana, bakubona nk'umubyeyi ubakunda. Urakoze Data wa twese, mu izina rya Yesu, amen.